Ndayikunda pe. Aba Buriya yigaragaje njye nakuze pe. nkunda APR kuva mu bwana. Wayivuye Kuva kubera mu iki? buto bwanjye. Ntabwo nayivuyeho, nuko nabaye umunyamakuru ngahindura umwuga, mva mu bufana njya kuba umunyamakuru. Murakoze cyane. Ariko njye ntari umunyamakuru, nakundaga APR byahebuje, no mu rugo barabizi. Ariko nta mukozi. Nta kibazo, yego, ntabwo ari débat. Karenzi, kujya kwemera Ntabwo ari igihe ukivugurura. kugenda impaka. Yego rwose, Ko komeza. tutabyirukanye No mu rugo se. barabizi. Njye ndakubwira ngo ntari umunyamakuru, nkemerewe gufana, njye nakundaga APR bidasanzwe. Byahebuje. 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 Aho mbere umunyamakuru, gufana nyine ubishyira ku ruhande, kuko ntabwo akazi kacu kagomba kwivanga amarangamutima. Niyo mpamvu abantu benshi bavuga ko ndi umwe mu banyamakuru mu Rwanda bake batabogama, badafata impande. Tukivugira ku gitego cya Badafata kane, impande. Lorenzo. Hari abantu babivuga. Kandi ariyo ariko bimeze. Lorenzo, ndabona iminota 9. Urumva? Rore, ni uko ibyo Ariko uvuga byose ni byo. APR, ibyo twavuze by'imyubakire yayo ku ruhande, ariko burya ikipe ishobora kuba itubatse mu buyobozi, ariko yagira umutoza mwiza ukabona arapfundikanya ibintu byose bimeze neza. Umutoza wayo ari hasi cyane. Ugize Karishwe neza. n'aya magambo avuga. Ibitego bitatu bikimara Ari hasi kujyamo, cyane. nararanganyije amaso Magnifique nshyiremo ako kavideo, ndeba ahantu abayobozi b'icyubahiro ba APR bari bicaye, haba Fanda Kose na Fanda Alex Kagame, bari bijimye mu maso batabyumva. Reba nka video Afande Alex yabazaga. Afande Alex watunze Jean Marie. Afande Alex ejo namurebye mu maso. Ari indwanyi bamubwira. Ubwanjye Abagani nk'abatoza, Afande Alex aba Ndavuga ngo yarageze muri APR. Navuze ati uko yari ameze. Umuntu utazi no gusimbuza. Magnifique, cyemo iyo video kuko nayifashe amahushuki ariko Wa mugani. Nanjye ndi kuyitegereza. Yarebaga. Uragereranya Alex wayoboye Afande APR Alex. yari ityaye, yaba APR Basirasu, itarapfa. yaba Sadu Abubakari, yaba Gaseruka. Twitter, Bakabange Twitter. Yarebe yatareba ihembwa menshi. Yaba Manfred Kizito. Kuko iyo icyo gihe yahembwaga make cyane. Ariko itanga umusaruro. Ishyaka mu kibuga ari hatari. Isaac, ejo naramurebye afite agahinda, kubita intoki, avuga ati Ari muri babandi bavuga ngo "I Ntabwo can't yakumvaga. recognize my Uramubona team ukuntu anymore." ukuntu yari ameze, yarabazaga bimaze kuba bitatu, ntiyabyumva. Reba, bari kuvuga atari koko adasimbuza, atari ko ibintu muri kubibona, ibintu ndi kubona mu kibuga namwe nibyo muri kubona. Afande yari yijimye. Ejo APR yakinnye nabi pe pe pe. Bya bindi bivuga ngo ishusho nyayo, apana ngo APR yatsinze bitatu Etincelles Rubavu, ngo APR Ariko yatsinze yakinnye Mukura nabi. Kamena bitatu. Azo, Oya. Ikipe niko yubatse, ikipe niko imeze. No kugira Umuntu ngo wese wikajije, niba beke nagutangariza azatsinda. Sinzagutsinda. No AS Kigali babimbwiye ngo bitwa ba Kalisa Rashidi ngo barahiye. Abarakare. Abarakare ba AS Kigali ngo barahiye, ngo ba Iyo Kalisa Rashidi barahiye. iyo barayikubita. Ngo ku cyumweru. Ibi nabyo Hilal yakoze. N'aba Faustin. Ba Faustin, ba Ntacyo Kalisa nizeye Rashidi, ba muri AS. Gigi. Bari ku mwanya mubi cyane. AS Kigali ishobora kumanuka itikamase muri izi Ikeneye atatu nka yamanuka. Muhanga. Uko Muhanga Amakipe atsinze ari muri rero. relegation, AS Kigali yarusha abiri. AS Kigali yakanengo ku cyumweru, APR barayirasa, barayikuraho atatu imbumbe. Iyo Kuko ubona Rayon, barayitandukanya. ubona Muhanga yakaniye Rayon ikayikuraho atatu. Yarashize. Ariko se niba Muhanga Yarashize. Karenzi, niba Muhanga ikanira igakura atatu kuri Rayon, yakaniye kuri Kuki AS Kigali AS Kigali ni gutakura kuri Kandi APR. noneho AS Kigali Birashoboka. ihura n'umukiriya Noneho wayo. ifite record nziza kuri APR, bakaniye batatu. Mbona AS Kigali ihagarara imbere ya Joseph yajyaga ambwira ati APR ni umukiriya mwiza wanjye. Ndakubwiye ngo Ngo bakaniye cyane. Ahubwo APR ntitoje. umujinya wa APR barawutura AS Kigali. Nta bakinnyi ifite bakomeye, ntitoje. Mbega ikipe! Ni ukuvuga ngo niba Etincelles yikaze ikaza ikayitsinda, niba Rayon tuzi uko Kandi ihagaze ikayitsinda yirusha, atari ukuvuga ihura ngo ni ibi n'ibi Erega n'ibi. Ibitego Al Hilal yayitsinze na Rayon yashobora kubiyitsinda iyo iba yaramutse neza, atari uyu mwaku, kuko hari amasave menshi, amapoto, ibiki n'ibiki n'ibiki, byarashobokaga kuba bitatu. APR. Rega hari impamvu twavuze ngo Adolphe yari kuba man of the match. Bitatu bya Rayon kuri Cyane. Siriya Kazungu. Rayon yakinaga neza kurusha APR. APR ya Manfredo Kizito, APR y'aba Gaseruka, APR y'aba Kadogari Masi yaciye mu cyaciye muri Atorako. Undi Kadogari Masi. Kadoga yakiniye muri APR. Yaciye muri APR, APR y'aba Sado Abubakari, APR y'aba Kabange Twitter. APR nakuze nkunda niyo. APR, eh. APR nakuze nkunda nayo. APR. APR aho igeze uyu munsi. Yadukuraga mu bibare tukajya i Remera. APR yahuraga mu kintu cy'inkazi Kigali tuyireba. Dushimire Al Hilal yaje muri iyi shampiyona. Ntabwo aya mayeri ya Rastaman yari gusobanuka. Hano Ku byo Karenzi yavuze, kuko abantu baragiye baribeshya ngo APR irakomeye, yanatsindwa, ngo noneho ngo intare yakomeretse. Ngo intare yakomeretse. Ariko Al Hilal yatweretse ko APR ari ikipe Bayisikarinye. yoroshye Kuko ujya kwa kuyitsinda ibitego bine. Yego, nubwo bose bakina kuri Kigali Pele, Al Hilal yasuye APR itsinze 4, muri CECAFA yatsinze 3 kubera ko itari yizi. Iyo yibeshye ikayijyana, kuko bari bahuye. Iyo iyijyana mu mahoro. None ubu Al Hilal, APR ikina shampiyona iyirebe, irayizi. Sawa, mugani wa APR yemera kujya mu mahoro. Iyo Turiya yemera tuntu Al kujya Hilal mu yayishukaga. Kandi yarabyanze. Turiya tuntu Al Hilal yayishukaga. Yari Yari kubona- kujya yari tujye mu mahoro. Yari kuba 8. APR ijya mu mahoro, wallahi. Reba ariya ma espace basigaye. Wallahi. Yari kubona. Kuri kiriya Umugani wa Nuru, umuvugizi wa Kiyovu, wallahi. Kuri kiriya kibuga kinini cyisanzuye. Nabonye Tareba asobanura uburyo yaburaga abakinnyi batanu, ndamureba avuga ni abantu baragowe. Ariko abonye Bana Boy. Navuze nti iyo mba ndi muri iriya salle nk'umunyamakuru, kumubaza Tareb: "Uribuka ko mu mukino ubanza ikipe yawe yari yuzuye, bo harimo babiri gusa?" Babiri babanza. Ikipe isanzwe. Harimo babiri babanza. Kandi uratsindwa. Bayitsinze ari 10, harimo umwe wavunitse. Ni kuvuga ngo iyo mba mfite ekipe yuzuye, ahari ntibyari kuba 4. Wenda icyo ahari byari Byari kuba kuba 2. 2. Wenda. None se mbere ko iyo itari yuzuye, wowe wuzuye, Wiriye mu nzu ntadapfunda imitwe. ikagutsinda 2, Tarebo ni abakinnyi batari Tarebo ni umunyagipindi igihe None cyose abumbuye umunwa Boss akavuga. Fred na Manifa aravuze ati déclaration yawe kuba kuzufa na APR iramutangaje cyane. Ntabwo abantu benshi babizi ko ngenda akunda gufata impande. Biragoye ko umuntu yapfa kumenya Ariko ekipe ariko ariko nakuze cyane. ariko ariko Yewe, nta muntu upfa kumenya ekipe nakuze nk'ubu, ko ntawe nkunda kwijandika mu byo gufata impande mu makipe. Igitego cya kane cyaje kujyamo ku minota 76. Cy'umuzamu. Cy'umuzamu Ruhamyamyiko wakoze Hari hakiri amakosa. kare abantu baravuze ati ibindi 5 2 mu runganda cyangwa n'ibindi Abantu 2. baravuga ati ntihari buburemo 1/5, ariko ukabona hari Hilal imbaraga zo kwata nkagira umugisha ejo asa nk'ukora imyitozo. Shayi, ntabwo yaba Ejo hari yari Hilal mwiza wabonaga cyane ko pe. za mbaraga, wa muvuduko wo gushaka ibitego, reka da. Niba ari uko ari impungenge ngira ngo Karenzi bagiye gukina muri Sudani, wenda akavuga atagira uvunika, tugiye gukina imikino ya kamarampaka yo gukuranwamo muri Sudani, hataba ikibazo. Al Hilal ejo yakinaga buhoro buhoro, ikoresha ubwenge gusa. Cyane, yarabyoroheje. Yarabyoroheje. Abantu batibeshya akagira ngo yari ku muvuduko wataka APR cyane. Oya, APR niyo yitsinze ibitego 3, niko nabyita. 3 ni ibyayo. Al Hilal itsinda kimwe cya kufura, icya kabiri umukinnyi yateye umupira, Abudura aritsinda, icya gatatu Dawuda arawutanga, umupira. Icya kane umuzamu barawumwaka, bashyira mu rushundura. Ntabwo Al Hilal ejo yigize Ejo ikina ngo ihanahane. Al Hilal yatsinze ibitego 4, ibitego 4 bidafitiwe assist n'abakinnyi babo. Rwose. Imipira APR itakaje. Imipira nyine APR itakaje APR ikoze ikosa, bihereye. Bahana ikosa. Umukinnyi akoze ikosa, atanze umupira, umukinnyi Amanikado. aritsindiye kadimwe kabiri. Nk'ibi bintu hamya nkiko kubitekereza ya masegonda 3 yavugaga kapitene Ariko Abderrahman yivanga yabigezeho. mu ringi. Hano rero abafana muri stade batangiye guhaguruka. Mentalité y'abakinnyi ba APR. Aho niho rwose. Ariko mwibutse ejo bundi uburyo yatangazaga. Wasiri yagashyizeho ahubwo ati: "Rero muvandimwe, mwana muto, waza tukikorera Na carrière." Emery yaramubwiye ngo Itangaza. uracyari umwana. Emery ariko Emery. yamubwiye ngo uracyabiharaye. Uracyabiharaye. Nahise agize neza ku minota ya nyuma, igitego cya kane kigiyemo, abafana ba APR bahagurutse bakomera amashyi. Nabikunze iriya geste. Ari wawemeye. Nubwo harabona avuga rumwe Twemeye nabo kandi utiriwe. bantuka. Muribuka Nubwo Ronaldinho hari abatukana ntemera, atsinda ariko igitego hari abafana Real. ba APR b'imfura bavuga ngo Ibwize niba ukuri. ekipe igutsinze, emera rwose usarendinga. Bahagurutse bagakomera amashyi Al Hilal nyuma y'ibitego 4. Muribuka Santiago Bernabeu, Ronaldinho yatsindira igitego? Cyane. Abafana bwa mbere mu mateka ba Real, Los Blancos, barahagurutse. Yashenze kabiri yitwaga Michel Salgado. Michel Salgado. Amugira ubusa. Urakoze cyane. Abafana ba APR bahagurutse ku minota 76. Bakomye Cya gihande amashyi rwose. bose barahaguruka bakomera amashyi Al Hilal. Ku buryo Uratwemeje. Uhamya nkiko yafataga umupira bakamubuwinga, bakamuvugiriza induru ati: "Urongeye ugiye kudutsindira." Uradusikanye, ugaragaje ko nta kipe dufite, ntayihari. Utweretse ko mupenzi imyaka 7 amaze muri APR Yishe ikipe, yarayishe, yarayimaze, yarayibye. Kunyura impande. Yego. Agategura amakipe. APR Agategura yatwara igikombe ngo APR irakomeye cyane. Cyane kabisa. Yatsinda Rayon Sport, APR irakomeye cyane. Abafana ba Rayon Sport, murakina ejo. Mwakomeje kumbaza ngo tuzakina ryari, nk'uko twakinnye kuwa gatatu, ngo ubuse ngo hari iminsi ihagije yo kwitegura match, ngo tuzakina ryari. Rayon Sport irakina na Marine i Nyamirambo ejo. Sangahe? Saa match iri saa 1, saa 12:30. Cyane kabisa. Match iri saa 10.